Umurage TV. Turabiyegereje mwebwe mwese abadukurikiranye ku Umurage TV nkuko bimenyerewe mu makuru yacu ya buri munsi ndetse n'ibiganiro bitandukanye tugenda tubazanira buri munsi. Uyu munsi rero tubafitiye umutumirwa mugiye gutegera ahangaho kwaza kubibwira mu mazina ye nkuko bisanzwe mu Kinyamurenge, atubwira amateka y'Umurenge. Ese ni gute abanyamurenge babaye Umurenge, ni gute bahageze ryari muwe mwaka? Hanyuma ni muri iki kiganiro zose tugiye gukurikirana ku Umurage TV. Jewe turi kumwe muri iki kiganiro ndi Munyamahoro Alexi kuko bisanzwe. Hanyuma umutumirwa wacu reka tukwiyegereze mbere yuko abadukurikiye bakumva. Turakwiyegereje, tuguhaye ikaze hano kuri mikoro ya Radio Umurage. Murakoze kuniyegereza. Reka mbanze mbashimire TV Umurage kuko mwagize iryo shaka ryo kugira ngo mubaze dukore ikiganiro munabaza amateka y'abanyamurenge. Reka nababwire, ariko reka mbanze mbibwire kugira ngo mbanze mumenye uwo mugiye kuganira. Yego. Nitwa ndi Maitre Ntambara Bururu Eli, ndi umwongera wongera ikiza mu kindi, ndi mwene ndabagoye ni wa Bururu, Bururu ni wa Ntungu, Ntungu ni wa Gishuri ni Icyaruheka rwaye Sinka n'abana, ndi umwongera wongera ikiza mu kindi. Izo bisekuruza uvuze ni bingahe? Ibyo bisekuruza mvuze biragera kuri 5-6. Ibyo byose igituma mvuze gutyo nshatse kuvuga ngo mpere kuri Ruheka niwe wambutse, ariko kandi yaje yambuka asanga abandi bamaze gushika mbere bari mu tuza kuvuga umukurambere wacu Serugabika niwe wamenye ishamba bwa mbere, niwe wambutse yinjira muri Kongo mbere yuko Kongo igaburwa n'abazungu, igihe twakwita ngo ni partage de l'Afrique muri Conference de Berlin. Ibyo byaje kuba kera we yarahashitse n'abandi barahashitse. Murakoze. Hanyuma nkuko uve kubivuga, murakoze cyane kutubwira amateka make uve kuvuga ndetse uvuze ibisekuruza byawe abantu benshi babasha kukumenya kuko ukomoka mu Ngabe kwa Ruheka. Yego. Murakoze cyane. Hanyuma reka tuje mu kiganiro nyirizina. Ese abanyamurenge bageze ryari Umurenge? Urakoze cyane kuri icyo kibazo. Ni nacyo kibazo kituremerereye cyane kuko abenshi bashaka kugoreka amateka yacu batwita abashyitsi tutariho. Kuko mbere dusubiye inyuma gatoya mu mateka ya kure, umuntu wa mbere wajabutse w'umunyamurenge ni Serugabika. Yajabutse mu 1517, ubwo muri abazi ibyo kugujanisha ni mu kinyejana c'15 15e siècle mu bazi b'Ifaransa. Ariko rero amaze kujabuka, ajabuka Rusizi aha yagenda aragira. Amaze kujabuka Rusizi aragira muri plain asanga abandi bantu cyane baragwiremo abatwa n'abandi batari biyize, reka mbifate gutyo. Habaho icyo twakwita ngo ni difficulté ya communication linguistique mu ndimi. Yavugaga ururimi rw'Ikinyarwanda aravuye mu Rwanda, asanga abandi bantu nabo bafite ikindi kirimi cyabo atumvaga nabo batamwumva. Ariko cyane ashaka kwiyenteresa kumenya umwami wabo kuko umuntu bamureberaga mu mami. Abaje ate se umwami wanyu ninde? Ntibamumenya. Kuko yari ikibazo cyo kutumvikana mu rurimi, hakaba n'ikibazo cy'imyitwarire uko bari bameze, akabona n'abantu bari hasi cyane baciriritse batashoboye kwimenya bari bo, abita izina. Nicyo gihe abise ngo ni abapfureru, niryo ryaje kwidevelopa kugira ngo ni bafuriru, ariko yari yabise ati ni abapfureru kuko batamenye abari bo. Ngiyo inkomoko yabo. Rero amaze kuwashika araragira asanga ubwatsi gihamba, kuko abanyamurenge n'ubwoko bwakundaga kuragira na munsi uyu bagenda bamena amashyamba bashakisha aho baragira. Bari bavuye muri ya misozi yo hejuru yo hakurya mu mushaka hariya, kuko atari akira ubwatsi buhagije agenda kanda amena ishyamba. Ajabuse rero yaragiye asanga ubwatsi araragira, amaze kuragira buke asubirayo n'inka avuga makuru. Yarahasize imiryango kuko umuntu yade kuvuraga ahantu yabona igihamba agasa n'uwiyibye abandi, niko mateka y'aborozi azamera, agashaka ngo ari ukiragira mbere. Araza yambukana n'abagore be, amaze kwambukaga abandi baza kubaza amakuru iyo yagiye, bati yarambutse Rusizi, babonaga kumukurikira ngo kuko yajabutse ngo ashike rero amaze gutibuka hano hakurya muri plain ahura n'ikibazo. Hari inyamaswa z'inkazi, izo ni za mbere,
kandi hakongera ka buganga bwinshi ndani miti yabaga ubuganga tuzu ubuganga ni malaria aho navuze mu kinyamurenge cy'indani malaria ariyo paludisme kubavuga iyo miri gifaransa bamaze guhura niyo malaria ikomeye niko gushaka ukuntu bazamuka muri ya misozi yo hagati aho bitaga ngo ni mu gituza abasabumva urwo rurimi cyangwa saho bitango ni mu bihugu by'imuhira barazamuka arazamuka rero aji murenge ashitse kuri uwo murenge uwo musozi inabite utarutu ashinga amazu arivyo biraro kuko amazu bashingaga byari biraro byinka muri kwa gushinga bya biraro byinka aragumisha araragiye muri ya misozi abandi rero bamenya makuru nabo bashaka korora nkawe bashaka kugira inka nziza bashaka kuja mu gihamba ngo nabo borore niko gukurikira inzira yiwe barimo bakayira baje nabandi baje bamukurikira ariko niwe wa mbere wamenye inzira yambuka aja ino muri Kongo icyo gihe rero hari hasa naho abantu bataragwira bari bakiri bake birumvikana batuye muri icyo gihugu abantu bamari kwiyongera kikaba igihugu kigenda kigira imisozi mibi inka zikunda guhura n'imanga bagenda rero baguma kwagura uko baye baza bagumiza bagura muri ibihugu by'intambi byo hagati niko babyitaga mu bihugu by'imuhira bakomeza kugenda batambika nje wayo kubwira sogokuruza ruheka yabaye muri yo plane nyuma azawe kuza asubira muri uno ruhande rw'ibuvira urebye harya ubu ngubu hari hôpital général ya de référence ya uvira harya byari biraro bya sogokuruza mvungu hakiri na bite nta bapfurero bahaba hari abavira bake kuko hari buvira harya ariko reka nsubire inyuma kandi nsubire hari muri kya gihugu bamaze rero kuba muri ya misozi ya za murenge baguma baza baye bagenda y'intambi intambira y'ibi bihugu uko baye bagenda bahaza niko bagenda bahura n'ibibazo by'imanga ndashaka kugera ku mateka y'ukuga baje kumenya ikibira byongeye kandi baza kubura n'igihugu kandi bari bagifite bamaze gutambikira bahura n'ikibazo cy'imanga mu mateka y'abantu babaye hari abagabo bakuru barankurikira kandi barabizi hageze aho inkongoro yozwaga ari uko inka zigeze mu kibuga kandi kizira yuko umugore w'umunyamurenge mu mico ya kinyamurenge yuko yoza inkongoro inka zashyize mu kibuga kuko batinyaga yuko ni naho havuye wa mugani muzamwumva ngo zahukabuka zigataha bunyama zahukaga ari inka mu ngoro bwe cyo guhindura zigatemba ikabibaye inyama bituma rero batangira kuzaboza inkongoro ari uko inka zishyitse mu kibuga nje ubwanzu ari kubwira mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana urwenda na 85 ngiye uvira ku masomo naraye mu Rugarama hari hatuye abakwakuzi ngo mbashike mu mugoroba wa joro mbona umugore asohoye inkongoro koza ndikanga kuko cyari kizira mu mico yacu kinyamurenge ngira amashaka cyangwa se amatsiko ndamubaza kise byagenze gute kugira ngo woze inkongoro inka zamaze gushika mu rugo ati hani watu tuzatwoza inkongoro ariko inka zigeze mu rugo kuko zizazahukabuka zigatabu nyama kubera imanga ati tuzatwoza tukemera yuko twoza inkongoro kuko dukama amata ariko ngishitse ngicyo rero icyatumye batangira gutekereza kuzakanda ibihugu bya ruguru mu bibira rero ngiye kugeraga ku ijambo nyamukuru cyangwa se ijambo ry'ifatizo rijanye n'ukuntu twabuze igihugu bamaze kuba muri icyo gihugu kuko bari abantu bakunda korora bakunda kujana n'inka abazungu bamaze kuza baragabuye Afrika bashaka ukuntu rero buri bantu bagenda babaha ubutaka bwabo abazungu kuko bari bamaze ku explore bamaze kugendagenda muri ya misozi miremire babona mu igihugu cyiza iyi ho plateau igihugu kirimo inyovu kirimo ubwatsi bwinshi ndetse kinarambitse kitameze nka za manga babwira ati iriya ruguru haba ikindi gihugu mwebwe baborozi icyo babera cyiza nubwo ari ishyamba ariko tubabera cyiza kuko kirambise inka zitatemba icyo gihe abakurambere batekereza rero kumena ibibira kugenda batema naranabivuze ubushize bari bafite ubwenge ndemano ubwenge kavukire bwa cartographe agatekereza ko ngo nofomoreza notema inzira ngahuka abari kubabigenza barahuka bamaze gushika bamaze kuwashira ibiraro ikibazo rero cyavutse basanga n'igihugu cyiza kweli cyiza pe kimeze neza kirimo ubwatsi kirimo inzuzi kuko ingitunzwe n'ubwatsi igatungwa n'amazi yo gusoka bahura n'ibibazo bikomeye bitatu icya mbere bahuye n'abatwa
nicyo gituma nzangaruka kuri histoire yuko ariko kuri abatwa nibo les premiers occupants de l'Afrique cyane cyane muri Congo bahasanga abatwa abatwa batunzwe no gutega bagatungwa no kudaha no guhiga inka zahashika inyamaswa zigahunga abatwa batangira intambara yo kurwanya abanyamurenge barwana iyo ntambara barayitsinda ni nayo mpamvu tutanagira n'ubwoba n'iyi tuzayitsinda n'indi tuzayitsinda kuko hari wa bahura n'intambara kabiri bahura n'intambara y'inyamaswa z'inkazi zirangamye zibatera ku matungo yabo baba bagabo barazirwanya inyamaswa ziracika zirahunga ndibuka hari umusaza umwe wacu ere ndavuga abasaza babiri hari umwe wacu yararagiye mu mukungu intare iraza ifata inka irayitera umujugujugu yama yirukanka inyuma kurya intare yunamye kuja kuri kuniga yanga wiyice ayitera icumu be amu minimini z'ibitu intare icumu irayihinguranya apfa ingira vuba ngubwo ubutwari bagiye bagaragaza muri zo ntambara babo nazo hari undi mugabo w'abatuganye ndetse ni ngo ni rugumanya yavuye ahantu agi yanyoya akayoga n'abasaza bo hambere ngo amari kunywa akayoga aragenda atashe aca mu gishigo ngo ace muri ico gishigo ahura ni arayoba inzira yari yanyoye akayoga yinjira musire w'inzira asanga igishokoma kiryamye mu bibwana kirasama kiraguruka kuza kumurya nawe aragifata ukuboko kumwe kurya cyasamye aroho kuboko mu kanwa kara yamafata neza umuhogo indani bagutibuka mu biha kiri kungumura kiracikana ngubwo ubutwari bagiye bagaragaza bahaye bahangana n'ibibazo byo bamaze rero gushika muri ico gihugu reka kibuke rero ku ijambo nyi bati ntacyo turashaka ubwatsi igihugu tuza tuja tumanura abana bajire pfo bazabitaba mu bazungu baje kurya injanga kandi icara ziraguri injanga ngo anyoye amata y'inkinga zarahumanaga batangira kuza bahungisha abana babakura mu bihugu byo hagati bakabajana mu kibira ngo ntibaje mu bazungu gusoma icyo gihe abazungu babasabaga inka inka 70 ngo babahe igihugu umugabo w'abanyakarama ngo ni muzera arababwira yarakiri umugaragu ahaswe mu basama ati nyabo na mutanga inka kugira ngo duhabwe igihugu ye mu gihugu kirakomeye bati wahaza amatasha umwana w'umutindi wahaza amata baraga nyuma baza gutanga inka kera abazungu batagifite kuba ngo batange igihugu ariko bakora inyandiko inyandiko barazikora zirabigwa babantu bogahawe igihugu baguma bagenda bimuka bari bashaka ibihamba none abazungu haza kugera igihe cy'uko baza kugabura igihugu mu banyamurenge bafite inyandiko ariko bataragihabwa ku mugaragaro none abantu bahawe igihugu bari bagihawe abafurero abavira n'abandi muribuka yuko abafurero bahawe sheferi bafuriro abavira bahabwa sheferi bavira hatangwa na sheferi barundi muri plaine de la Ruzizi n'ubu nawe muzi uko ufite ikibazo bagenda bagaruka ngo na barundi no bavuye Burundi kera Afrika gabo bariho bari aho natwe rero yacu masheferi yacu yino ruguru tuyabuzwa nuko abantu baguma kugenda birukanka baja mu bakurikirana inka banga ubutegetsi kugira ngo babushikiye ariko nyuma yaho none bazaga gufata harya abanyamurenge bari guhabwa bagenda bahomeka hamwe kubavira ahandi bahomeka kubapfurero ahandi bahomeka kubabembe ababembe bo ntibanahabwa amasheferi kuko bari abantu bakunda intambara banabitaga ngo ni baguruguru le peuple barbare baba barbare bakora barbare bakoresha ibintu byose by'intambara kuma kurwana no kwishara babaha amasekte ariko ntibabahereza amasheferi kutimyeri rero tumaze kuma kuzunguruka gutyo turi mu mamitation ajanye nomadisme ijanwe n'ubworozi aba ari cyo kibazo duhura nacyo ubutegetsi ntitwabushikira nyirizina ariko twari dukeneye kuko ubutaka ubutegetsi nicyo gihugu naho ubwatsi buri ku butaka ngiki kibazo naho niho havutse ikibazo cyo kudahabwa ubutegetsi urakoze Urakoze cyane kuri aya makuru uvuye kutubwira ikiganiro cyiza cyane abadukurikiye barifuza nanone iki kiganiro ni cyiza rwose Maître turagushimiye cyane kuri ibiganiro ariko nanone tukiri muri ibiganiro turakomeza kuganira nawe turacyari kumwe nawe abadukurikiye n'ubundi barakomeza kwifuza aya mateka kuko ni amateka abishe batazi ubwo rero watubwiye ko bava ku musozi w'umurenge bakanda amashamba
bakandaga amashamba berekeza imurenge hano mu minembwe ubwo bahasara imihana bagendaga bacamo wenda yandi moko yaratuye tuvuge ko kundundu za Rurambo iyi misozi miremire yose n'imigufi y'imurenge ese yarandi moko yaratuye yari yubatse afite imihana bagendaga basanga ko twumva ko bagendaga bakanda amashamba harimo imisisi kukuvuye kuzivuga bagendaga bazifata bakarwana nazo bakazica ese yarandi baramandi harabandi bantu bari bahatuye mu byukuri nta bantu bari bahatuye kuko nabivuze iyi misozi miremire ho plateau yose na mwai plato nta bantu bari bayituyemo bayizamutsemo ari amashyamba batema inzira ni naho uzawumva ngo batemye iteme batemaga iteme cyangwa se inzira inka zikabagenda inyuma zikagenda zica inzira bamaze guhuruka hari nta bantu bari bahatuye hari abatwa nabivuze babatezi nabo muza abatwa ubuzima bwabo n'ugenda bateka aho basanze mbese mbaca batimu noneho bamaze gushuka basanga nta bandi bantu bahaba barahatura haba mu biraro ni naho bageze bita ngo ni ruguru mu kibira epfo aho bari batuye imiryango yabo bahitaga ngo ni mu bihugu byo mu bihugu by'imuhira ruguru hakaba mu kibira hakaba yinga nta bantu bari bahatuye bagenda bimura bari bagenda bafata imisozi iri mu bwatsi naravuze ubushize kuko muhire sekuruza w'uyu muhire uriho wanone iwe yarakanze aca indondo yose ashikaza ca nzovu aramanuka ahantu bitazamikunguke arakuka yinjira ibira by'itongo aza guhuruka mu turambo niwe wa mbere washitse mu turambo hagatuwe ni nawe wanateye ikigori cya mbere mu mase y'inka kugira ngo arebe kuko hazohingwa hakazera aragitera mu mase y'inka kirakura kirera abonda kuza gushaka imbuto zo gutera muri icyo gihugu nta mubembe wakibagamo nta mupfurero wakirukirimo nta munyinti warukirimo cyari igihugu gusa kiri vierge nyuma baje kuza nabo bahaye baza basanga abanyamurenge baboze babona kuzana nabo ibindi byo guhinga n'ubundi buryo bwo gutegura ibyo kurya ariko bahasanga abanyamurenge nibo bakanze kino gihugu cy'imisozi miremire ni nacyo gituma abazungu bari bahisemo kukibandikira nubwo bagiye le document batarazitanga officiellement ariko tuzi neza yuko ziriho zigaragaza yuko bari bamaze kugihabwa ngabo nguko rero byagenze nta bantu bari batuye nkuko muvuze ko abatabwa aribo bari batuye muri kiano karere abatwa murakoze cyane kudukosora hanyuma abapfurero ababembe baje ryari basanga abanyamurenge borora muri ino misozi abapfurero bari basanzwe bari uruhande rw'Iremera abapfurero nyuma nabo kubera yuko kiriya gihugu cyo mu misozi yo hagati cyari gifite ikibazo cy'imirire kandi bakeneye kugira ngo nabo bamwe bifuza korora baza bakurikira abanyamurenge ino mu gihugu cy'imisozi miremire nibo baba bapfurero dutwari duturanye muri ino misozi miremire ababembe baje bava itombwe bisobanuro baje bava iriya za mwinga abandi bakava nyine kuri kolektivite y'itombwe cyangwa se sekiteri y'itombwe iriya mu bibira babona guhuruka basanga abanyamurenge baraturana baturana mu buryo bwari bwiza bamwe ari aborozi abandi nabo imirimo yaba ari ugutega no gukora bene imirimo y'ubukorikori ndetse no guhinga ariko cyane ntibanahingaga cyane kuko bahingaga imyumbati iyo bari basanzwe ino ngo bahuruke basanga ni ibigori batangira ubuzima bushya nabo kimwe n'abandi muri make nta bantu bari bahatuye nibo bahatangije abandi baje kuza kuko se ni muri Kongo yakomeje igira ama migrasi abantu bimuka ariko kuko niko byagenze murakoze cyane nanone hanyuma aba batwa bari batuye hano baje kuhava ryari baje kuhava gute kugira ngo abanyamurenge ndetse na babembere basigara muri kano karere abatwa navuze yuko ubuzima bwabo bwari butunzwe n'ibintu bigera kuri bitatu icya mbere kwari ugutega icya kabiri kwari uguhiga icya gatatu kwari kudaha inzuki rero abanyamurenge bamaze kwinjira n'amatungo yabo imfisi zihunga inka nabo bagumiza bajana nazo uko ziba zigenda kugeza aho bashiriye nyine iriya mu bibira aho abanyamurenge batajaga kuragira kuko imbwa zazija ku misozi nziza zija mu kibira abatwa rero bamaze ariko bagenda babanje kurwana intambara itorusha bashaka ngo bagume ino kuko inyamaswa zakundaga gusohoka mu kibira zikaza kurisha ku misozi zahasanga inka zigahunga
niyo niyo ntambara barwanaga nyuma abatwa baza guhunga baragenda bakurikira inyamaswa zari zagiye mu kibira izindi ne zirahunga zija kure bitewe nuko ziyari zihunga inka kuko inyamaswa mu gihuru ni inka itunzwe ntirishobora kubana nishaka ibimbogo izikora mu kirari cy'inka inka zarishije bwashigahunga nabo bagenda bajana nazo kuko mode de vie yawe cyangwa se uburyo bari babayeho byari byahindutse nguko bagiye bazana nuko bagiye bagenda bava muri iki gihugu ndibuka umutwa wa nyuma je naramwiboneye yabaga hano ba abantu abazeyi bakuru baramuzi umutwa witwa Gasoki yigeze kuzazunguruka ino muri Minembwe asigare kuzagenda hura nta kandi kazi agishoboye hariho n'undi mutwa wigeze kuba Gahwera izina mu mwaka wa Gahwera baryitiriye umutwa witwaga Gahwera nyuma baza kugenda barapfa abandi baragenda nguko uko byagiye bigenda burakoze hanyuma metere nanone wavuze ko hari kartografi yakozwe n'abazungu bashaka guheza abantu wabo ese mwaba mufite uburyo bagiye babigabura wenda ko abanyamurenga bafite habo ababimba bafite habo abafurero bafite habo hari uko mwaba mubizi ukuntu bagiye babigabura nubwo batabitangaje kumugaragaro uko byagiye bigaburwa hariho le document duhaye dushakisha sinazivuga ahangaha ariko ko turazishakisha muri archive belge bijanye n'ibya colonisation ziriho izo nizo zizatwereka uko bari babigabuye kandi ndabizi mu gihe gito tuzazibona kandi tuzashobora kuzibalansa kugira ngo bazibone abantu nyine bacu bari hirya no hino ariko kandi icyo tuzi muri ibyo ni uko ho plateau yose yari yahawe abanyamurenge baboroza ho plateau yose mvuze ho plateau ni uguhera mu rurambo ukagarukira imirimba kurwara iki gihugu cyose gishobora kororwamo icyo ni cyo gihugu bari babahaye ngatekereza yuko uko biri kose niko bizaba bimeze niko byari bimeze izo dokumenti zimara kuboneka tuzabigera ku mugaragaro ku bwawe urabona ari nk'ubwo uburenganzira dushobora kuba twarimwe nk'abakongomani hano mu Minembwe n'ubwo ku bw'abanyamurenge ni nk'ubwo uburenganzira twimwe ku bijanye n'ubutaka byose byavuye kuri le colon abazungu bakoronije bashoboye kugenda batarasobanura icyo kintu bashobora kugenda badakemuye icyo kibazo n'ubu ko turasabisha yuko muri komisiyo ya Union Européenne ijanye na colonisation ibyo bintu bazabisubiramo bazicare bastatiwe avec le gouvernement congolais babishyira ahagaragara ibyo dokima babishyira ahagaragara ahasigaye duhabwa uburenganzira bwacu kimwe n'abandi bakongomani kuko twese partage de l'Afrique yagiye kuba turi ku butaka murakoze ubu ngubu rero metre urabona abantu bagiye batabanyika bava muri kano karere bahunga intambara n'ibindi bibazo bitandukanye ese niki mushobora kubabwira kubijanye na karere kabo ndetse ni wabo ndababwira yuko intambara zamyeho kandi zazishira icyo ni cya mbere navuze iz'abatwa navuze iz'intambara z'inyamaswa z'inkazi barwanye nazo basogokuru hanabayeho n'indi ntambara ikomeye ndavuze intambara yo kurwana ibyo byose batagira amahuzo ariko barazitsinda icyo mbwira abantu iyo bari hirya no hino ntibiyegeranye mu bushobozi bwabo bwose nta muntu ubaho utagira habo kuba umu apatride ni ubanya apatride ni utagira ubutaka ifo kugira iwawe rero icyo nubwira abantu bose nibagarura gatima iyo uri hose aho uri hose naranabivuze n'ubushize l'Israel bamaze bagarutse ari uko biyegeranije hirya no hino reka mbisubiremo Israel nyuma yuko bamaze gutatana ku isi bakorewe genocide bongeye kugaruka bigoranye dans des conditions difficiles ariko baragaruka bari iwabo l'Israel c'est une nation y'igihugu natwe ntabwo mvuze ngo ni nazo ariko musome izindi kominote zigomba kuba iwacu zifite ubutaka bwacu kuri sol kongole k'abakongomani kimwe n'abandi no hamagarira abantu bose yuko bakwitabira kugira ngo twubake iwacu tugire fondation cyangwa se fondement nyuma yaho kugenda n'ibisanzwe kuja kwiga n'ibisanzwe no kuinvestire hanze n'ibisanzwe ariko kandi ufite itsina ufite imizi ufite ishingiro ufite icyo uheraho murakoze murakoze cyane turagushimiye muri iki kiganiro twakoranye namwe cy'amateka y'umurenge ndetse nuko tudangiza uburenganzira hano mu gihugu cyacu kandi twarakigezemo mbere ariko byatewe wenda nuko basogokuru batize basogokuru batari bazi agaciro k'ubutaka uyu munsi ese murabona ko twaba tugifite amahirwe
yuko babazungu wa munsi batwingingaga kugira ngo baduheze le document zidweshe igihugu n'ubutaka uno munsi muri none twaba tugifite amahirwe amahirwe ariho amahirwe ijana ku ijana turayafite kuko ibyanditswe les paroles s'envolent mais les écrits restent iyaba amagambo bavuze ntaho twari kuyaherera niwo yavuze aba yarapfuye ariko kandi kuko ari ibintu byanditswe bizwe ndetse hari n'umuntu wacu wayikora recherche wakora doktora kuri ibyo bintu simuvuga izina ariko ndabizi izo nyandiko zigaragaza kandi icyo nzi cyo le pouvoir habaho continuité de pouvoir nimba wabisinye nimba hari muri 19e siècle cyangwa 17e siècle akabisinye icyo gihe biracyafite imbaraga zo gukora na musubi icyo ni amahirwe ari ijana ku ijana nuko duhaguruka tugaharanira uburenganzira bwacu mu buryo bwose bushoboka kugira ngo duhabwe ubutaka bwacu twarazwe na basogokuru murakoze mwaba mufite ubutumwa bwanyu mushobora kubwira abadukurikiye bose bakunze n'ibiganiro ubutumwa bwanyu buri ku mutima n'ubwo mushobora kubona ubutumwa bwanyuma n'ubu kandi ndavuga mu majambo magufi ubutumwa bwanyuma n'ubu ushaka kugira abantu bose badukurikirana ku isi aho uri hose shigikira kontribuwa kugira ngo twubake iwacu aho uri hose icyo ushoboye ugikore kugira ngo ubwo burenganzira bwacu tubugarurirwe tugire icyo tuzoragabana n'abuzukuru n'abuzukuruza kugeza tuvuye hano ku isi kuko minembwe niyo gakondo yacu ho plateau niyo gakondo yacu mvuze minembwe mwoze guhera mu rurambuka uruka imirimba niyo gakondo yacu igakondo yindi bikurikanye nuko wizera ni mu ijuru ariko kandi gakondo ya ku isi niyo tuyiharanire murakoze hanyuma nanone abadukurikiye barifuza ibindi biganiro cyane cyane kugenda babisubiramo ndetse no gukomeza kukubaza amateka ese ni iyihe kontakte yabo bashobora kukubonera kuri kontakte zanje munshakira kuri WhatsApp ni +243 81 93 69 800 reka nzivuge mu kinyamurenge kugira ngo bumve neza nugushiraho ikimenyetso cya plus cyangwa se guteranya 243 niyo kode ya Congo 81 93 69 800 ngiyo niyo kontakte mwashaka kunshakiraho kuri WhatsApp kuko kenshi nkunda kuba ni ku murongo igihe cyose murakoze cyane metre turakushimiye murakoze nama Umurage TV.